68. Attention. Attention, imbere y'izamu ni Amavubi. Attention, cyagezemo! Rero Jacques Baragwiki, dore umukinnyi utangiranye Amavubi forme zica inkweto, dore umukinnyi twari dukeneye. Rero Jacques Mikazi azamukana umupira mwiza cyane kuri wing y'ibumoso, aratibika, arabasiga, arabasiga, yinjiye muri box, atanga passe, asanga umwana w'ikabuga birabayira. Bedi Christophe arakiserera, arakiserera cyane, uwo bita Abedi Christophe akoze icyo bita tap-in, mpira akaweka ndani, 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 terekamo, terekamo, terekamo! Abanyarwanda mu gicu! Iminota 30 niyo Amavubi yari ategereje kugira ngo aterekamo igitego cyo guhagurutsa Abanyarwanda bari muri stade n'abari ku isi yose hirya no hino hagiye hatandukanye. Karaga passe kamenabihu, passe à cinq étoiles, passe nziza cyane mu ruhande rw'ibumoso, arayitaba neza cyane Biramayira Bedi Christophe, afungura ikirenge intérieur du pied, terekamo neza cyane, umuzamu aragwirirana kabisa ngo mu nka biramuyobera. Amavubi 1, Estonia 0. 0 kabisa. Abanyarwanda mu kirere, amabendera mu gicu! Dore kwitaba, dore kwitaba mu gikirere, mu gikirere! Hoho, what a team! Attention, attention! Arizamukira Mikelzi, nanone arabamara, arabica, cebeka passe kwa Jojeya imbere y'izamu, ni Amavubi. Jojeya bamutereka hasi, musifuzi umupira warenze. Umusifuzi w'Umunyasamariya ntabwo sifura pe, umusifuzi w'Umunyasamariya ntasifura, ariko ryari ikosa. Ariko ryari ikosa kabisa, ni obstruction igaragarira buri wese. Cyane. Jihad aramwegera, kapitani aramubwira ati: "Kutari gusifura, ariko wowe byagenze bite? Nta mwuka wo gusifura ufite, byagenze bite?" Amasifuzi Ahmed Hassan Hussein arababwira ati: "Mumve imbere, mugende." Dore icyo bita ishanyarazi, bro! Stade kabisa. Hey! Vibe zo mu rwego rwo hejuru, ambiance électrique. Hey! Aya, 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 reka turabagiye kurengura Kavita. Iminota 32, Kavita agiye kurengura mu ruhande rw'iburyo, arawurengura, ugongana umutwe, ishota, nguwo Leo Jacques Michels ku ruhande rw'ibumoso. Attention, Bedi Kono, Mavubi! Uyu ni umukinnyi kabisa, Leroy Jacques, arabacenga, arababeshya ngo agiye kwinjira muri box, atanga crochet, talonnade nziza cyane ayiwo bita Bedi Christophe, umupira baramutanga, bashyira muri kona, kona. Kona, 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 kona! Kuri munota wa 5 w'igice cya kabiri, Amavubi ashaka igitego cya kabiri, Estonia ishaka kwishyura. Ese birarangira gute? Ni ugutegereza tukaza kureba uko bimeze. Nicyo tubereye aha ngaha kugira ngo tubibabwire. Ayihagazeho Kwizera Jojea, arayipasa neza, baramusubiza. Jojea ayisubiza Jihadi po. Cyagezemo, Amavubi! Turabivuga gute? Turabivuga gute? Turabivuga gute? Terekamo, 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 terekamo! Leroy Jacques Michels w'Abanyarwanda, Leroy Jacques Michels, match ya Grenada niwe wafunguye amazamu. Cyane, ayihereza bita Kwizera Jojea. Jojea isurikira bita Bizimana Jihad. Bizimana Jihad arayikurura, arayimupasa neza cyane muri profondeur, arinjira neza cyane. Yari kona, bari bagiye kwiterera bo ubwabo, barayihanana rimwe, kabiri, gatatu. Kwizera Jojea, Jihad, Leroy Jacques, terekamo igitego cyiza cyane aho bakwita muri angle fermé, umupira wakubita mu nkanga y'izamu. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, mwakire Leroy Jacques Michels. Kabisa, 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 Leroy Jacques Michels, umusore wa ekipe ya Zira FC, Zira yo mu gihugu cya Azerbaijan, akaba akinana na Mutsinzi Ange Jimmy, umusore w'umuhanga cyane. Abakinnyi bose bahise bagenda bose, ari abari mu kibuga, ari abatoza bagenzi ba Constantine, baragiye baramuhobera cyane, kuko Claude, impamvu bamuhobereye, urabona ko ari igitego cy'imyitozo. Cyane. Ni igitego cy'imyitozo pe, ni ibintu bize. Baraje bagara kuri korneri ari babiri. Afata agapira agasunikira Kwizera Jojea. Uwo bita Bizimana Jihad yari yasohotse hanze y'urubuga rw'amahina. Bizimana Jihad ahita amucomekera muri profondeur. Ni ukuvuga ngo mu gihe abantu bari batekereje ko wenda agiye gushota cyangwa agiye no gupasa, agasubiza Michels wari amaze kwinjira, nawe azamukira muri box mu ruhande rw'ibumoso, nta kindi, ahita umuzinga. Ngo ni muri angle fermé. Shoti. Umuzinga mu nkanga y'izamu. Uko bimeze, ni igitego cy'imyitozo rero. Urabona ko ikipe itoje, niyo mpamvu abantu bose ba coach Eric, ba Thierry, uriya mutoza ushinzwe bya siyanse bya siporo byose, Altieri, urumva baragiye baramuhobera, baramubwira bati: "Wa musaza we, uri akamaramaza pe, uzi gutoza rwose." Umutama kabisa. Cyane. Iminota rero imaze kuba 8. Bahobere Constantine. Nibyo, iminota 8. Byumvikana neza cyane ko tugeze ku munota 53, 2 by'Amavubi ku busa bwa Estonia. Batirekura aba basore ngo bakomeze noneho bazamuke nk'uko babikoraga kuri match ya Grenada, yaba Mikel Joy Jacques wakinnye match idasanzwe. Wabonaga ari abakinnyi babanza guhererekanya umupira, bakabanza gusa nkaho bakurura ekipi ya Estonia, ubundi bagasohora umupira unyuze mu mpande. Ntabwo byabanje kubakundira kubera ko ekipi ya Estonia, ku bantu babonye ikina na Kenya, ntabwo ari ekipe n'ubundi igira ama occasion imbere zamu ryawe menshi. Ntabwo barimo ama occasion menshi, ko mu mikinire yabo basa nk'abakina système y'abadefanseri batatu n'aba fullback babiri, bagakinisha aba milieu récupérateur babiri, umu playmaker umwe ukina mu mugongo w'aba rutahizamu babiri. Iyo bakina gutyo, bisa nkaho n'ubundi baba fullback akenshi bagaruka kwegera baba defanseri batatu, bagakina ari nk'abadefanseri batanu. Byagoye ekipe y'igihugu ya Kenya, ko wabonaga ko yabaye nkaho nayo itirekura ngo ibatake, bituma bagira uko gutuza. Bo babona ama occasion, basa nkaho ayabo babonye kuri Kenya avamo uburyo bumwe, batsinda igitego. Kenya iza kukishyura, inabahusha uburyo, ariko inanirwa kubona igitego cya kabiri, bajya muri penaliti. Kuri ekipe y'igihugu Amavubi, uhereye ku minota 25 gutya, wabonye ko umutoza Constantine none yatangiye kurekura abakinnyi be, yaba Kwizera Jojea, yaba uriya musore nimero 13 Mikel Zirorey Jacques, ndetse nakunze uyu musore rutahizamu Mikel Joy Lens utanze assist, uburyo yamaze nawe gusoma umukino, yamaze kubona ba adversaire, ese ni hehe wabatakira, kuko ari abadefanseri batatu ntabwo batumaga agira guhumeka ngo akine ballon. Ariko iyi kipe ikina abadefanseri batatu, aba ba fullback babo, kubera ko baba bakinira imbere cyane, barenze umurongo ugabanya ikibuga mo kabiri, birumvikana ko mu mpande z'abo ba fullback, mu migongo yabo, haba harimo espace. Ni nabwo buryo dukoze igitego. Barahererekanye, bakora akantu k'aga triangle, yaba abamediateri ndetse n'uyu musore nimero 13 Mikelzi Leroy Jacques, akora naho na mwene nyina, uyu musore Mikelzi Joy Lens. Arangije bakinnye ama inde, ni give and go, aramuhereje, undi ahita agenda amusubizayo umupira. Ni muri espace vide n'ubundi, ahantu hakaba hari umukinnyi w'umu fullback w'iburyo, umudefanseri central uhengamiye iburyo, aje kwataka umupira, ahita awutanga nimero 20, rutahizamu w'umuhanga cyane Mikelzi Joy Lens. Noneho uhita usanga Biramahire Abeddy wari usigaranye n'abadefanseri babiri central, ariko wamukoreye marquage ari umwe, ariko nawe aza en retard, yatinze, n'ubundi ahita akora tap-in mu izamu. Bivuga ngo. Kugira ngo ubatake neza nuko ubatatanya. Nicyo rero iminota ya nyuma y'igice cya mbere twanabonyemo igitego.